Ubwo nakwingingaga nkubwira: "Sylvie, mwana wacu, widusiga, ubwo ibyo wajyaga udukorera tuzabikorerwa nande?" Hari impanuro nyinshi wajyaga uduha, hari ibintu byinshi twajyaga tukwigiraho. Wajyaga utwigisha gucunda, ukatwigisha kuboha, ukatujyana mu rubohero. Sylvie, mwana wacu, waretse kudusiga. Ongera ubitekerezeho, ndakwinginze. Umwe aravuga ngo umwana w'undi, ariko we ntabwo uri umwana w'undi, ahubwo uri umwana w'iwacu. Twakureze nabi se, nicyo gituma ugiye? Mama wawe wakubyaye agahora konsa ibere, agahora agusigasira adahuga, yanga ko wubwana, aho ngaho umusimbuje abandi, uragiye. Sylvie, mwana wacu, wanyemerera wakigarura. Uraduteje agahinda, dufite intimba n'umubabaro mwinshi, dufite amarira twabuze uwo tuyahererezaho, ariko uramaramaje, wowe uragiye. Watubereye uw'ingenzi rega, ni wowe tuvuga, turakuvuga ibigwi, kuko uyu munsi ni uwawe, ni wowe dutaramiye. Ni byinshi twakwigiyeho uhereye mu buto bwawe. Burya ngo umwana ukiri mu iterura niho umumenyera. Twarakubonye, ndetse n'ababyeyi bawe ni abagabo bo kubihamya. Sylvie, watubereye uw'ingenzi, turagushimiye. Nubwo udusize, ukadusigira agahinda, ukadusiga mu marira, ariko ugende sa.